twebwe nk'abakinnyi ndetse na staff yose turiteguye twiteguye match ejo neza twiteguye mu kibuga ndetse na hanze yacyo twizeye insinzi yo kuri match yare tudufitanye na vision ekipe muri rusange turi tayari yaba mu kibuga ndetse n'inyuma y'ikibuga ibintu byose twabifitanye tugomba gukina kugera muri demi-finale imeze neza ikipe twarayibonye fazare twabonye côté fort yayo côté faible twarayibonye nayo bizadufasha kuri match y'ejo ku buryo izabona akazi gakomeye kuko twizeye neza kudushidikanya ku bitego bizaboneka ubu ngubu twiteguye neza kuri côté défensif yacu urabona tumaze imikino ibiri nta gitego twinjizwa ubwo urabona duhagaze neza mu kudefanda twifashijwemo na Mediane yacu twizeye neza yuko n'ejo nta gitego kizinjira ekipe mwakinye félicitations fans uburyo mwakinye Nzimampu cyo turimo turagenda twitaka. Twebwe intego yacu nuko ibyo dukora byose nuko bigomba no uwambere ugomba guhesha Imana icyo. Reka dushyireho. Heroes! Heroes! Heroes!